Rajamu ya kuku kasa kana chiraro chonye ne. Tubona igihu n'ibinono n'igiha. Mu bice bigize uyu murenge wa Ntarabana ni mu karere ka Rulindo barataka ubujura bw'inka ngo budasiba kumvikana zikurwa mu biraro zikabagirwa ku gasozi. Ikibazo cy'ubujura bw'inka baza abajura batwiba kandi zihaka. Niko kujya hanze nko mu masasa basamunana ugasanga inka ikiraro kirimo ubusa. Umuntu arabyuka agasanga inka bayitwaye. Nejo bundi hano hirya hari uwo bayitwaye. Barabakurikirana barayibatesha ariko bayitera icyuma mu kuboko ariko izindi barasijyana baragenda bakana hakurya barayihabagiye basiga ibinono n'igihanga n'inyana bayikuyemo hari indi bavanye hano haruguru muri Kamatongo bayibagiye hano hakurya muri Murambi mu murenge wa Murambi naho ubwo bakuraho amaroboti bagasiga imbavu n'ibinono yanjye bayibaze ku itariki icumi mu ijoro ryo ku icumi na gatanu nasanze inyama bazijyanye ikintuza amagufa mbega muri make bariyo basize aho ngaho ngo ni ubujura bwibanda ku nka zihaka bitewe n'uko ngo arizo ziba zigaragara nk'izishishe maze bakazibaga bagatwara inyama zigaragara nk'amaguru amaboko n'umutwe izindi nyama zo mu nda bakazitaho batwara inka zihaka bimeze neza kuko arizo wenda niba arizo ziba zifite inyama nyinshi ntabwo twamenya ibyo uko bimeze ni zihaka ntabwo bajyana idahaka kuko ihaka izuba ryabaye ryinshi ihaka niyo ifite inyama kuri ubu ngubu imvura yabonetse abatuye umurenge bifuza ko bakongererwa imbaraga mu gucungirwa umutekano ntibakomeze guhomywa n'aba bagizi ba nabi ngo basige banabateye ubwoba bari baje inshuro ya mbere arabatesha baze inshuro ya kabiri nabwo arabatesha ku nshuro ya gatatu nibwo bamubwiye ngo nitugaruka noneho tuzagaruka tukujyanana n'inka yawe nuko wenda batuzanira umutekano abashinzwe umutekano bakomeye kurusha abanyerondo ko ntago umuntu waba ugendana icyuma ugendana inkoni ngo umushobore ntago umuntu umwe cyangwa babiri baza ngo baze ku kiraro cyabo ku bundi baza ari nk'itsinda kandi abantu babiri ntago bafata inka ngo bayikure ku kiraro ngo bajye kuyibaga hatari habasigaye ku rugi kugira ngo nusohoka baze kugira uti guha amakuru babandi babaga cyangwa nawe ubwawe basige bagukuyeho ubuzima umuyobozi w'akarere ka Rulindo wungirije ushinzwe ubukungu Rugera Inyange Theoneste avuga ko iki kibazo cyahagurukiwe n'ingamba zafashwe zo kugenzura niba amaronda ararwa neza ndetse no gukurikirana abakekwaho ubu bujura akagira inama kandi n'abaturage kugira uruhare mu kwicungira umutekano bafatanyije n'izindi nzego ubujura kuko hari aho bwagiye bugaragara aho bagiye biba inka ariko ngira ngo ingamba twafashe zirakakaye ku buryo ntekereza ko biraza gukemura ibyo bibazo byose buri ikiriho ni uko n'abaturage ubwabo bashyiramo imbaraga twese tugafatanya kugira ngo tubashe kwirindira umutekano ndetse n'umutekano w'ibyacu ariko n'inama zitandukanye inama z'umutekano kugira ngo kuko dutange n'ubwo butumwa bwo kugira ngo ari abaturage nabo bashyiremo imbaraga kugira ngo nabo bagire uruhare mu kurinda umutekano w'ibyabo ariko noneho n'aba bafite iyo migambi mibi yo kuba bakora ubwo bujura kugira ngo nabo bagaragarizwe ko inzego zitandukanye nazo zafashe ingamba kugira ngo ubwo bujura burwanywe tugatekereza rero ko ibyo byose bizadufasha kugira ngo ibyo bibazo by'ubujura nabyo bihagarare iki ngo ni ikibazo kiri guca intege aborozi bo muri aka gace ngo batinya guhombywa n'aba bagizi ba nabi Camille Ndikumana TV1